umugabo ashobora kugira umujinya akagukubita ipanu, ashobora kugira umujinya akazamura inyundo, ashobora kugira umujinya umukoreye akantu gato akazamura umuhoro. Menya ngo uwo mugabo rimwe uwo muhoro azawugukubita umucitsi uwo munsi ukurikiyeho ntabwo uzamucika. Bibaho ko mu ngo bitagenda neza abantu batumvikana. Niba umukunda atagukunda mureke wigendere. Hari igihe ushobora gukomeza guhatiriza ufite umwana umwe ugasanga umugabo arakwishuba imfubyi uwo mwana ise bamujyanye muri gereza. Ahubwo se kugiye biba wahungishije amagara yawe n'umwana wawe mukiberaho mu mahoro. Iyo umugore akomeza akavuga uti sasa reka ngomeze ngerageze basi. Reka umugore ejo bundi yararize aravuga ngo uwo ni umubyeyi w'umukobwa wari warashaka. Tuzongera gushyingira abakobwa bacu, tuzabashyingira gute turi kubajyana tukagarura intumbi? Ngiye kubabwira inkuru. Umugabo yarafitanye amakimbirane n'umugore. Bamaze kugirana amakimbirane umugore aravuga ngo ndi kubona umugabo agiye kuzanyicara kandi kwikodeshereza bari bafitanye umwana umwe aramujyana. Umugore yari umutayeri. Amaze kugenda nicyo kibi cyo ubundi siyo wimutse umuntu ukamwimukira aho ngaho ukamubera umuturanyi ubu mwimutse n'ubundi mwamukiri kumwe. None aragenda ajya aho hafi arakodesha aribana arakomeza ikorera akazi k'ubutayeri. Reka umugabo azaze kukaza ati nkeneye umwana wanjye umume. Haciye mu mwaka umugabo adahahira umwana, nta rukweta mugurira, nta sabuna mugurira, none ngaje kukwaka umwana. Waba wizeye yuko uwo mwana nubwo amujyanye azabimukorera cyangwa nubundi kuba atarabimukoreye nta nubyo yamukorera? Umugore ati rero umwana nubundi ntumugurira urukweto ntumugurira umwenda, reka tube turi kumwe mbe mwitaho, none wowe nawe ubukora ibyawe. Umugabo aragira umujinya ngo umugore amwimye umwana. Umugore yari kwidodera aho ngaho ku kazi. Reka azagenda ajye ku ruhande aho ngaho afata inzoga ayinywe. Namara bya byuma banywa, namara kubinywa agenda agura icyuma azafata umugore ateragura, amuteragura ibyuma. Wibaza umubyeyi wabyaye uwo mukobwa niba yaramubwiye ngo niko zubakwa. Burazubakirwa mu bupfu. Birabi cy'umubundi bibami. Wowe yareka mbabwire niba uri umubyeyi wabwiye umukobwa ngo niko zubakwa, kereka niba zubakirwa mu rupfu. Sibyo? Niba ubona byanze hungu ujye kuruhunga uwo mugabo kuko azakwica. Ibaza mwiciye ngo umwana ngo kuko atamuhaye umwana ngo amujyane, amuteraguye ibyuma aho hafi hari abagore. Umugore wari uri kujya aho hafi wese ngo ajye gutabara uwo nawe babaga bamutera icyuma. Abagabo niba baje baratabara, amuteragura ibyuma yavuye aho bafunga. Umugore nawe agira iki? Arapfuye. None nshaka kubabaza ikibazo kimwe babyeyi, ibyo nibyo dutegereje? Dutegereje urupfu? Dutegereje gupfa? Ese kubaka n'ukwicwa? Ese kuba uhunze umugabo ukajya hafi ye muhungu ujye kureye kuko aho hafi n'ubundi yakubona? Ni nkuko waba uri mu nzu aho hafi yakubona yapanze kukugirira nabi. Jya kuraho utamubona, mureke muhunge. Urahama muri urwo rugo kubera iki? Mureke twirinde ibibazo mbere yuko biba. Niba umugabo ubona ari umunyamujinya mureke. Ako je wenda hari ubuhamya nabonye uri kumva umugabo yari ameze gutya ariko ngo ubungubu yarahindutse. Kandi nubwo wenda ngo byari. None reka nanjye ngubaze ikibazo kimwe. Reka nanjye ngubaze ikibazo kimwe. Umuntu arakubwira ati ngwino tubane. Sibyo? Ngira kamere ndwara abadayimoni iyo bamfashe nica umuntu. Sibyo? Ariko barambwiye ngo uceceka wumve, hari umunyamasengesho wambwiye ngo aransengeye abo badayimoni barashira. Wajya kubana n'uwo muntu ngo umunyamasengesho aramusengeye abazimu barashira ngo byarahindutse. Uwo muntu mwabana kabana niyo yabigusinyira 100%. Uwo muntu ntago wabana nawe kuko n'ubundi yakwibwiriye ibanga ry'uko byamubayeho. Abagore babangamiwe n'abagabo, none umugore wabangamiye umugabo we, umugabo azajya bigenza. Icyo mvuze icyaba ku mugore cyaba no ku mugabo kuko bose bambaye inyama n'amaraso, buri wese ava amaraso, nta n'ufite amaboko ane. Sibyo? Ikibazo abagabo ngo batera ibyuma ariko abagore bagira sumu yapanya. Ashobora kukugaburira n'icyugu ukakiriya cyangwa umuserebanya rwose. Niba uzi ko umugore wawe ari mubi, ukabizi ko umugore wawe agira umutima mubi, ukabizi ko umugore wawe nta mwana ushobora kugera iwe, ukabizi ko umugore wawe agira urwango, ukabizi ko umugore wawe yigeze no kukubwira ngo yaruga ikigore bahanganye. Ibaza umugore arakubwira ati kandi kira kigore nakiruga. Niba uzi ko wamubonyeho uburozi abufite ngo yaruga umugore w'umugenzi we, utatereza kuri iki wowe mwashwanye atakuruga. Umugore ugiye kwibwa umugabo we bari ibindi yaroga. Nanjye ndakubwiye ngo niba umugore wawe yaramenya aho inzara ziva yamenya n'ibikwicaho biva.
nanjye ndabikubwiye niba uzi ko umugore wawe azi aho barogera Yes. akaba azi kuroga cyangwa mukaba mutabanye neza umugore wawe akaba agira umujinya akaba yafata umwasi akagukubita mu mutwe menya ngo igihe uzataha ufite kamere ukamubwira nabi azakumenaho ubuto bwatuye uri kunyumva nabona utangiye gushirira agusogota icyuma upfe niyo mpamvu babwira ngo igihe hari amakimbirane yarenze atagishoboye gukemurwa ibigishoboye gukemurwa birakemurwa ariko ibyanze gukemurwa ntago bikemurwa pe ni ukuri mu by'ukuri hari ibintu biba bigifite igaruriro hari n'ibintu biba bidafite igaruriro niba nawe ubona ko aho bigeze byanze rekera hari umuntu mu Rwanda akagukubita inguma ashobora kuyigukubita ijisho rikavamo ariko ntago havamo umwuka singo ariko rero niba ashobora kugukubita icyuma kizafata ku mutima cyangwa vaga ingoto upfe rero uwo muntu abo bantu migezi irica niba ubona byaranze bireke mukobwa wishaka umugabo mukurikiye amafaranga kuzakenera kujya kumuca inyuma gufate akunige yego muhungu nawe ugenda warasa amafaranga ufite ntuzamenye ugukunda kandi uri kurata amafaranga hari umwanzi w'amafaranga se menya ngo niba ugiye kurata ikiza ufite bazakigukurikiraho rwose uterera ibigori inkoko zikizana hari ikibazo none utabitereye wamenya reka mbabwize ukuri urugo rurimo ikintu ruragendwa kandi kurugendamo ntago baba baje ngo nuko bagukunze ngo baje kugusura niba ngusurukanekera inkoko buri munsi nabuzwa n'iki kugusura none wajyayo Jessica reka nongera ngushimire cyane rero mbwire abantu bari gukurikirana ino televiziyo bakomeze bakore subscribe gatanduku kandi bakomeze bakore subscribe. Thank you so much.